Ubuse hari umuntu hari wajya wareba Rayon Sport ikina cyangwa APR? Narabonye ngiye ikina. Jean baradutsinze ariko narababaye. Nibyo? Abatsinze bingahe? Badutsinze 3-1. Badutsinze 3-1. Urababara hanyuma uri arishima ko batsinze. Yarishimye. Yarishimye. Byapiriye se buri. Wa munuza umusifuzi yaberaga peri. Ayibera. Kuko dore baduhuguje igitego cyacu bwa mbere. Tujye kubona tubona bagishizemo. Kuki yahise atangiza umupira yatawutangiza. Twari kubatsinda twabarushaga no gukina. Barabahuguje mbere. Baraduhuguje. Urabyemera wowe wa APR we? Urabyemera ko mwabahuguje? Mwabatsinze mubarusha? Ntabwo baturushaga. Wabonaga Makenzi kuna zamuka yarazamutse. Yipashiriza amazi batsinze umutwe. Ngo nini. Tugiye kubona tubona bashyizemo igitego. Kubera ko rero umureyo ngewe ngubu duhise tuba inshuti. Ni baro ndayikwihereye. Sibyo? Natwe mwadumwate tukaraya. Oya si ikipe se. Uzajya mukina. Ikipe. Yewe. Komenisha ngo gushyiraho byinshi mwana ubwo tambuka Naba bose twicaranye hanga bose n'abantu twabanye mu mpira aho twabanye ari n'abakinyi natozaga. Muramuzi Murangwa? Ntagiye uhaguruka mukoreho. Wava ngwino munyereke Murangwa we ngwino nyereke Murangwa ari. Ngwino mugenda mukwereke. Hanyuma munamusuze. Niwe koko? Bite sha. Amakuru. Witwa nde? Abad. Robert. Ninjye Murangwa rero. Witwa nde haryo? Grace. Ngaho sawa. Muranga kuba yabaye umuzamu mwiza yabihereye kuri iki kibuga. Kigiye twagize amahirwe yari mu kipe ya Rayon Sport. Aho hari muri za 86 87. Yarakiri muto cyane. Niwe watangiye kwiga ibintu by'izamu. Hano ndizera ko nta muntu uri hejuru y'imyaka 20. Hafi y'abari hano bose mwavutse nyuma ya 94, sibyo? Kuba mpagaze hanga uyu munsi turimo tuganira. Mbikesha ahanini bagenzi banjye twakinanaga mu ikipe ya Rayon Sport. Bakoze uko bashoboye kose kugira ngo ntahura n'ibibazo nashobora guhura nabyo muri 94. Murumva ingufu zo guhurira mu ikipe nka Dream Team zitanga. Ubwo twahuraga na Eugene Murangwa twasanze abo bakinanye barashinze ishuri ry'abana Dream Team. Kuri ubu bari gufasha abakiri bato. N'abana b'imfubyi zacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, abakoze Jenoside, abafunzwe n'abahunze. Aba bana bafite umuzigo w'amateka akomeye y'ikinyejana cya 20 Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu gihe cy'iminsi 100 kuva muri Mata kugera muri Nyakanga 1994, abarenga miliyoni y'Abatutsi bishwe n'abaturanyi n'abari inshuti. Ayo mateka mabi yasize ibikomere n'umukoro wo kongera kubana. Sont contraints de vivre ensemble à nouveau. Eugene Murangwa kimwe nk'abandi benshi barahunze.
yavuye mu Rwanda yerekeza i Burayi ubwo yari afite imyaka 21 gusa. Yari kapiteni w'Amavubi. Agaruka mu Rwanda kenshi mu mushinga wo gufasha agendeye ku mupira w'amaguru. Gusa ibibuga by'u Rwanda, imisozi n'amastade nabyo byagizweho n'ingaruka za jenoside. Aha hahoze ari stade, hari hazwi nka stade Gatwaro yo ku Kibuye. Abantu bari batuye hano hafi bahurijwe muri stade, byari nk'inkambi y'iyicarubozo. Nk'umukinnyi ni ibintu bigora kubyumva, ukuntu abantu barenga 11,000 biciwe muri stade ya Ruhago, ahantu ubundi hava ibyishimo, hahurira abantu ngo bishime. It's significant to have a memorial like this, next to a primary. Biba ari ubutumwa kugira urwibutso nk'uru hafi y'ishuri n'urusengero, n'uruvange rw'amateka mabi n'ahazaza twifuza. And the future. How these children will try to. Uko aba bana bazashobora kubana n'aya mateka ni ihurizo. Turagerageza kubaka ahazaza tugendeye ku mateka yacu, ni rwo Rwanda rw'ubu, ariko birakomeye. Si akazi koroshye. Represent Rwanda today, but it's tough. It's tough. It's no easy task. Muri 1994 nari ndi hano, nari ndi Kigali. Nkaba nararokotse jenoside kubera ko nari umukinnyi w'umupira. Nkaba ndi mu rugendo rwo gushakisha amakuru ajyanye n'amateka y'igihugu cyacu. Ibyo byose byabaye warabibonaga imyaka 10 buri muto, ariko buri umuntu kamwe ushobora kumenya ibiri kuba iruhande rwe. Narabibonaga. Gira tubwira ku Abatutsi mu Rwanda bapfuye nabi cyane. Ntabwo ngiye mbere y'intambara, ntabwo nari nzi ko ndi umututsi, ko nkaha mu rugo nari narumva na mama na papa baganira ku bintu nk'ibyo by'ubututsi, wenda ngo bavuge bati hari n'abahutu, ntabwo nigeze mbyumva. Bono ku ishuri hano hari niba ari uko hariho hari hitwaga mu mujyi, hari ntabwo ibyo byo guhagurutsa abantu ngo batutsi muhaguruke, banze bari batuzi, ntabwo bigeze babikora. Muri stade nari nyizi ahantu wabonaga abana bakinira nyine uko nguko birwagamo bakina, haba habaye imikino isanzwe y'umurenge cyangwa se ya commune, ubwo niko byitwaga. Hakaba bari muri stade iminsi mikuru, ariko icyo gihe wabonaga biteye ubwoba abantu barimo batari ubona batishimye, mbese harimo abantu b'urujya n'uruza n'inka, noneho byose byinjiyemo. Batangira rero kubabwira ngo tugiye kubashyira hano, kubashyira muri stade, ariko nta muntu n'umwe winjiranamo, ikitwa inkoni, ikitwa umuhoro, ikitwa akantu kose, icyuma cyose. Papa ubwo yaramanutse hasi we, kuko barashe we ari hasi hano mu kibuga, twe turi hejuru aho ngaho. Ubwanze yaramanutse agiye kureba izo nyama, ko nari namutejeje umutwe ndabyibuka, ngo ntabwo turye tutabonye izo nyama batetse. Amanuka ari byo agiyemo, batangiye kurasa rero tutari kumwe. Ubwo njye nsimbuka na Petit Frere tujya wa hejuru, mpita muryama hejuru, twari dufite imipira isa y'icyatsi ifite ingofero, twitwikira ingofero muryamaho, tukubika umutwe, numva ko nta sasu rwose ryatora iyo myenda nayo nambaye. Mbo Petit Frere nawe yari hepfo, n'abandi bana bahise bakora akantu k'agashene gutya, n'abandi bana babyinaga hara mu kiliziya, nkabona bari kuririmba, abandi bagasenga, harimo ibintu byinshi.
bateramo amagrenade bararasa abantu twegeranye bakabarasa noneho abantu kubera kuryama cyane bazi interamwe zarabuze ukuntu zibarasa noneho bateramo ibisenda by'ibisenda bateragamo hariya niyo waba uhagaze niyo waba uryamye kuguma kuhaguruka kugira ngo ugihunge niyo wagikubise nk'ubwo wari washaka kwideplasa ukajya kuryama ahandi nibwo babonaga rero cyane kugira ngo abarashe cyane barica bakarasa inka ikiruka nayo inka nayo kwiruka ikagenda ikandagira abantu byari ibintu vraiment biteye ubwoba nabonye inkomere nyinshi umuntu bakamurasa umutwe abantu barapfa mushiki wanjye niho bamurasiye mu ijosi nawe yapfiriye uwo muto uwo nkurikiraga nyuma yo kuva muri stade nyuma yo kumva abantu ko baguye muri stade nsa n'uwataye ubwenge ibintu byinshi byatambutse ntabyo nibuka barasagura muri stade barasiyemo natekerezaga abantu bose twari kumwe natekerezaga abantu nzi natekerezaga abana banjye barimo natekerezaga umuryango yose iri iyo koma naguyemo barashe muri stade sa n'ukirimo uyu munsi ibyabaye muri jenoside yakorewe abatutsi birenze ukwemera byinshi wabyimenyera mu buhamya bw'abayirokotse hamwe n'inzibutso za jenoside ziri henshi mu gihugu. Son souvenir se noie dans la confusion ou le silence. jenoside yakorewe abatutsi si ikintu cyabaye uwo munsi ahubwo ni ingengabitekerezo yabibwe izanywe n'abakoloni importée par le colonisateur. abakoloni b'Abadage by'umwihariko ababasimbuye b'Ababiligi nyuma y'intambara ya mbere y'isi bahinduye amateka y'iki gihugu gito cyo mu biyaga bigari. ubundi aba bashakishaga isoko y'uruzi rwa Nili basanze u Rwanda ari igihugu gifite amateka yihariye. Abanyarwanda barabanaga bararemwe n'Imana imwe bavuga ururimi rumwe bari bahuje n'umuco. ubuyobozi bukuru bwe mu biganza bw'umwami bukubahwa n'abaturage bose. Abatutsi bari aborozi bakomeye bari biganjemo abatware. Abahutu benshi bari abahinzi hari n'abatwa. urwo rukurikirane ntirwari ihame ntakuka kuko yahindukaga bitewe n'umubare w'inka cyangwa se mu bwoko bwa hafi y'umwami. ibwami abana bigishwaga binyuze mu itorero. muri ayo masibo niho habaye igicumbi cy'abari bagize amakipe ya mbere mu Rwanda. abana b'abatware bigishwaga kuyobora abantu no korora, kuvuga mu ruhame kimwe n'ibikorwa by'imikino n'urugamba. My parents find it difficult to allocate some places for myself. Ababyeyi banjye byarabagoye nge na murumuna wanjye kutubonera ishuri kubera uko twasaga. Nge murumuna wanjye cyangwa ababyeyi banjye batwimaga imyanya mu mashuri menshi. We were refused places in a few schools. umwarimu yahamagaraga ngo abatutsi muhagarare hariya, abahutu hariya, abatwa hariya.
byari biteye ubwoba. Mu by'ukuri kiriya gihe ntacyo byadutwaraga kuko ntumvaga itandukaniro ry'abantu n'icyo bizatanga. Nyuma nibwo naje kumenya ko yari politike y'ivangura kandi ntibyari bibujijwe mu mashuri. none se ni gute iryo vangura ryashoboye kwinjira muri wa muryango wari ufite ubumwe? Izi ntore zirimo n'imfubyi batoraguwe mu mihanda nyuma ya jenoside. Iki kibuga cy'i Kabgayi bari kubyiniraho ni icy'amateka kuko ariho hahuriye amakipe ya mbere mu Rwanda yari ay'abarwanyi n'intore z'ibwami. Kabgayi ifatwa nk'icyicaro cya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Ubwo abamisiyoneri bageraga mu Rwanda basanze inzira yoroshye yo kugera ku ntego zabo z'ivugabutumwa ari ukwegereza urubyiruko rwari mu itorero. Bidatinze amashuri yabo asimbura uburyo bw'imyigishirize bwa gakondo. Mu mashuri bigishaga Igifaransa, siyansi na gatigisimu, maze umupira w'amaguru uba inzira yo kwegereza urubyiruko babakingizamo ivanjiri n'umuco n'amatwara y'ibigota amasimbi. Uyu mukino wakinwaga na bake b'intyoza. Abamisiyoneri bapimye umubyimba, amasura n'uburebure bw'amazuru maze bashobora kugabanyamo umuryango nyarwanda ibice biba ubwoko. Abatutsi nabo bashyizwe mu bwoko bwo hejuru bitwa ko bafite iterambere ry'igihugu. Ubwoko burambuye kandi bushinguye, imyogoshe yabo ni imvamisiri, ntabashidikanya ko bakomoka hafi ya Nile. Ubundi uburebure bwabo burengana metero 2. Bose n'ibihumbi 200 bayobora barenga miliyoni 3 b'abahutu. Cette domination et la pureté de leur race se maintiennent grâce à des mœurs très sévères. Abambere bagiye mu ishuri babaye abambere mu gufata nk'ihame kwibi byari amoko. Mu Kwakira 1946 umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, umwami wa mbere waciye mu mashuri y'abamisiyoneri yegurira u Rwanda Kiliziya Gatolika. Uwo munsi yahaye ububasha Kiliziya n'abakoloni maze abamisiyoneri bagira ijambo muri ubu bwami bwa gikristu bwari rwagati muri Afurika. Ils sont désormais aux commandes d'un royaume chrétien au cœur de l'Afrique. When the church came to Rwanda, it completely dominated everything about. Ubwo Kiliziya Gatolika yazaga mu Rwanda, yahise yigarurira imitima y'abanyarwanda. Kiliziya yaje itubwira ko ituzaniye ibigezweho, uburezi, ibi na biriya. They brought us education, they brought us this and that, but in the end, they also. Ariko nanone yatuzaniye ivangura. Impamvu yatumye tubikimenywa na bose ku isi. We happen to be known by the rest of the world. In fact, in 1994. Mu 1994 mbere gato ya jenoside, ntekereza ko nka 90% bari abayoboke ba Kiliziya Gatolika, bari abagatolika nyabo.
Catholic Church believers. So they were, true Christians, if I can put it that way. Unfortunately, that didn't stop there. Ikibabaje nuko bitigeze bihagarika cyangwa ngo bitume 90% by'abaturage bidakorwaho na jenoside mu gushyigikira cyangwa ubundi buryo. Abantu benshi biciwe muri kiliziya. Many people were killed inside churches. Some priests organized. Bamwe mu bapadiri bateguye ubwicanyi. Ababikira, abapasteri, pastors run some bayoboye inama zo gutegura ubwicanyi no gutoranya abicwa. I found it very hard to understand. Ni ibintu ntajya nshobora kumva kubera iyo mpamvu muri iyi minsi sinkemera amadini. Ni uburyo bw'abantu bamwe na bamwe bakina n'imyemerere y'abantu bagamije inyungu. Try and play others' mind for their own interest. Mu 1950 umupira w'amaguru wakwirakwiye ku misozi myinshi yo mu Rwanda, aho benshi bakinaga imipira yabaga ibanze mu mashara n'ibyavuye ku nsina yitwa karere. Une autre génération de missionnaires est haje ikindi kiragano gishya cy'abamisiyoneri gifite muri gahunda inshingano za politiki, batangiye gutonya intyoza. Umupira w'amaguru w'igikoresho ngenderwaho. Abahutu bafite impano binjiye mu makipe ndetse banagira no mu bigo by'abakoloni. Abafana ba mbere barebye shampiyona y'umupira w'amaguru biboneye amakipe nk'Amagaju yari mumwe mu bakinnyi wese yitwa Mana y'ibitego Maboneza Frederico. Amasasu y'imbunda agenda nabi uyagere ranije n'umupira w'amagaju w'abakabiri n'abagatatu bahereza gatanu uwo mupira nirasa. Twagira ngo turirimbo twiza twagiraga ishyaka rimwe, twari dufite ugushaka kumwe tukanga gutsindwa kugira ngo tudasekeje igihugu cyacu. Ubu icyo kintu barakibuze ko ntacyo bafite. N'abamisioneri bakorera amafaranga, twe nta mafaranga twakoreraga ubushake kwitanga. Umusoshefu akafata umukinnyi, undi musoshefu agafata umukinnyi bakabaha inka. Kereka umuntu umwe witwaga Zakariya twakinanaga yitwaga Mundukozera. Yarazi umupira akinaga kuri santere. Yarabajije mu gitaramo ati ninde mukinnyi utatunze inka. Twese tuvuga ngo Zakariya nka atunze ntakagira tuti nasi nta nka yigeze atunga. Rero Kayondo yampaye inka. Abwira umutahira we warebaga ibyerekeye inka ze. Amaze ati tuza mu bufundo twazanye amashyo angahe. Undi arambwira ati twazanye amashyo 12. Aramubwira ati jyana na Zakariya uzimwerekeza zose muri ayo mashyo ajya kuramwo inka imwe. Aragenda mu mashyo agakuramwo inka imwe ariko ikamwa. Muri ayo mashyo 12 yakuyemo inka zingahe? 12 nyine. 12 imwe kandi zibyaze zose yakuyemo ubwo ni 24. Nabwira n'abagaragu ati murampe nka muhe. Bazanye nka bagira ku nka 60 arazimuha. Aziha Zakariya. Nawe baratunze abamutunze mu bandi. Nibaza ko ubwo bwari n'uburyo bwo kubanisha abantu, urumva mu
utari ufite icyo atunze hanyuma ejo kubera ko yari umukinnyi w'umupira ukina neza akaba aratunze yabaye umuntu wubashywe mu bandi no muri ibi ngibi bya jenoside bari baramuhaye umusozi ngo atware ubundi yari umwarimu aratwara bigeze igihe cyo gutwika barabahamagara bajya mu nama ngo bajye gutwikira abatutsi. Zakariya ati mugize ngo twitwikire abatutsi bati ati umusozi wanyu ni muwutware ntabwo natwikira umututsi. Zakariya yari umuhutu ati ntabwo natwikira umututsi ati nitwikira umututsi nimura na Rutaremara nzamubwira iki wampaye nka wandemeye tumye mu muntu none mwiture ko twikira umututsi baramwirukana bamukuramo yisubirira mu bwarimu bwe. Ntawanga gundika kera byaje hanyuma sinzi impamvu yabiteye. Maboneza Frederico kimwe na bagenzi be batutsi mu 1959 byabaye ngombwa ko bameneshwa barahunga. Uwo mwaka uvuze byinshi kandi mu mateka y'u Rwanda. Umwami Rudahigwa yatanze bitunguranye muri Afurika hari nkubiri z'ubwigenge maze abanyarwanda bananirwa kumvikana inzira y'imiyoborere bazakurikiza. Kugira ngo umukoloni w'Umubirigi adatakaza iki gihugu yazanye impaka za politike n'amoko. Bafatanyije na Kiliziya Gatolika bakuranye ibya hafi n'abahutu batera umugongo abatutsi. Maze abahutu ba mbere baganye ishuri bavuga ko banze ubukoloni bw'umwirabura ku mwirabura. Maze bashinja abatutsi ko ari bo mbarutso y'ubusumbane mu muryango nyarwanda. Ingoma ya cyami yavuyeho. Abatware n'abasushefu barirukanwa, ababakoreraga barakubitwa, abandi baricwa ku misozi myinshi basimbuzwa abahutu. Sur chaque colline, ils sont remplacés par des Hutus. Mu 1962 Gregoire Kayibanda uri umuyobozi w'ishyaka ry'abahutu Parimehutu aba perezida wa mbere w'u Rwanda. Nguko uko u Rwanda rwigenga na Repubulika ya mbere byashingiwe ku ivangura ry'amoko. Abatutsi bagerageje gutaha bafashwe nk'abanzi b'igihugu. Uko bageragezaga gutaha byasigaga mu gihugu benshi bishwe. Abahungiye mu bihugu by'abaturanyi ntibigeze bacika intege zo kuzasubira mu rwababyaye. Yemwe basore bo kuri Gasoro muri migambi ki urw'iburyo hari Nyanzobe tumuramutse kinjo baduhora ishyaka ryacu ko nukuba ingenzi n'ibyo dusanganywe ndavuga mpungi imena urugamba Quand ils évoquent la violence massive de cette période, les Rwandais la comparent au vent qui se propage. Ibi bibazo n'inkubiri y'impinduramatwara byageze ku misozi hafi ya yose byasize bihagaritse shampiyona. Toutes les équipes du championnat et avec elles tout un pan de la culture traditionnelle rwandaise. Ils n'étaient pas seuls, ntibari bonyine hari n'abandi banyeshuri nkanjye babonye imiryango yabo itandukanye hari urwangano rwavukaga mu gihugu byahagaritse amakipe imbaraga zashyizwe mu kuba urwango n'amoko byasenye amakipe n'aya mashuri uko abanyeshuri bamwe bavuye mu makipe yabo basanga ababyeyi babo hanze. Muri icyo gihe haje amoko nta rukundo rwari ruhari kandi ntiwakora ikipe udahari. Byari igitotsi kuri siporo y'u Rwanda.
ni mu gihumbi kimwe magana urwenda mirongo irindwi na gatatu numvise ko ngomba kujya hanze kwiga niko nibonye mu buzima nk'uko mubona uko nagarutse nyuma ya jenoside nize mu Burundi muri Congo namaze nibura imyaka 24 mu buhungiro umaze imyaka 16 nkora muri stade ibyo bihe byose nayimenye nk'umwana ingimbi nakuze n'ibihe nabonye byishe ikipe icyo ari cyo iyo wishe umuco iyo wishe ukwemera wakwisha ari cyo cyose siporo ni igice cy'umuco iyo mutangiye kwica izo ndangagaciro mushobora kwica byose n'ikiremwamuntu tariki ya 5 Nyakanga 1973 General Major Juvenal Habyarimana yageze ku butegetsi nyuma ya coup d'etat ya gisirikare maze bashinga ishyaka rigamije amajyambere MRND ishyaka rukumbi ryari ryemeye mu Rwanda Habyarimana yakoranye bya hafi n'abafaransa kimwe n'ababiligi mu bufatanye bwa gisirikare n'ubukungu Ils accordent leur assistance économique et militaire. Maze uyu ntiyatinda kwita ikinani. Ashingiye ku muryango we n'uwabo w'umugore, ubutegetsi bwa Habyarimana bwari mu biganza bw'akarere n'amoko, maze yanga gutahuka ko bari barahunze mu 1959 maze ashyiraho uburyo bwo kurimbura. Habyarimana nk'umubyeyi w'igihugu, Habyarimana yahindutse umuyobozi w'ubwoko bumwe, Abahutu. Ubuyobozi bwakoraga byose, bwashinze ikipe ya Panthère Noire, ihabwa byose ngo itsinda andi makipe. Amakuru yawe meza ari meza. Myaka myinshi. Karibu sana bo. Mbone ungariki. Sasa. Murangwa. Oui, gramet. Nagashapura kagafite. Kale. Agashapura. Ego no harimo no guhisha uruhara ngira ngo. Uruhara niko gato ishapo ni tumabiza. Ashika ngiye yabishapo ya Roza. Hanyuma siriya mubana nande? Shamba hariya bonge ndi kumwe na famille yanjye. Kumwe na madamu n'umwana. Bararongoye. Muzungu se? Oya, musongo. Mwirabura. Rongora muzungu. Winaze? Kujitaje ngo ariko se mukubwa nge natarako. Ibintu football yanyubakiye nukuntu mbona icyubahiro yampaye. Vraiment ndi umuntu wubatse, ubahitse. Mugiye kubera football. Ndabona yihe umugongo rero. Ngewe nandifite na chance. Nakinaga muri National, nakinaga muri Panthère n'abantu kuba banzi. Nukuvuga ko c'était gake cyane umuntu washaka kunderanje nahagera ngasohoka mu modoka niyo inzantera hamwe cyangwa abandi bantu batanzi bakashaka kubuskira umusirikare agasohoka ngo ndinde ni metre mwe mufa muzi mutangiza muramuzi yonguye mwe nshuti zanjye bushyiremo akabaraga courage nimutume babatsinda ni Rayon Sport ntimugire ubwoba bafite abakinnyi batatu gusa twagiraga ahangaha tugahagarara kuko twari dufite ibikoresho inkweto zifite amenyo y'ibyuma twari dufite uruganda rwazikoraga kuko abantu babaga batuje twarabyinaga none amenyo ya Godiyo agasakuza abantu bose bakagira ubwoba ubundi tukamanuka hano ikipe yanyu ya Panthère yari ikomeye cyane ntawabihakana ariko rero habagaho n'ikintu cyo gutinya ikipe yaza gukina hano yabaga ifite ubwoba bwiyego bw'ikipe ikomeye bakina nayo no kuba bakina n'ikipe y'abasirikare nabyo bikongera ubwoba
ndibuka kera ndi umwana iwacu twabaga hano mu Biryogo hari igihe najyaga nza kuri entraînement ahangaha zanyu sanga Rwagafirita baserubuga bari hano kuri entraînement barimo barareba entraînement. Rwagafirita yari umuntu wakundaga cyane umupira w'amaguru. Hari n'igihe bwacyaga turi kumwe ahantu mu koroneri atagorobereza. Yabaga agenda gutya areba agenzura. We metre kora ku mupira. We Selemani urakora iki? Mukine. Yari umutoza. Yari perezida w'ikipe ariko navuga ko yari umutoza kurusha kuba perezida. Iyo badutsindaga igitego kidasobanutse yabaga ari hano akavuga musifuzi ibyo ni byo ukoze musifuzi. Mu 1980 umupira w'amaguru mu Rwanda warakunzwe maze bigarurira imbaga. Icyo gihe nibwo Abanyarwanda batangiye kwinjira mu bufana. Benshi muri bo umwanya w'umupira wabaga ari igihe cyo kwibagiza ubukene, inzara n'agakoko gatera sida byari byugarije igihugu. Amarushanwa yariyongereye, radio igezega kuri benshi by'amakipe becaga bigacika. Hubatswe amasitade menshi mu gihugu maze ubutegetsi bugira ijambo. Nibura buri kipe yari ifite umuyobozi wa politiki wayireberaga maze ruhago ikoreshwa mu kwigisha imbaga. Abafana mu nzira bajya kuri stade ntibabaga barimba gusa indirimbo z'amakipe batwaye umutima ahubwo iz'amashyaka n'uduce bakomokamo. Ni muri icyo gihe Murangwa yinjiriye muri Rayon Sport. Ku kibuga ivanguramoko ryagezeyo aho kuyoborwa n'indangagaciro za siporo. On faisait partie d'une équipe de football, mais en dehors de ça, twari tugize ikipe y'umupira w'amaguru ariko ikirenze icyo twabagaho nk'umuryango. Twabanaga mu nzu imwe. On vivait dans une même maison. On sortait ensemble. Twasohokeraga hamwe tukaza hano muri Baoba. Byari ibihe byiza. Des bons moments. Kuba hamwe byasaga nkaho twakoze ishyirahamwe ihuriro kugira ngo tubeho gufashanya mu buzima byadufashije nyine mu buzima. Ni nkaho twari twarakoze umushinga wo kubaho nk'ingaragu. Un projet de vie à notre vie de célibataire. Les moyens ne nous permettaient pas de ubushobozi ntibwatwemereraga kugira ngo duhage iminsi yose. Mukuri twarafashanyaga ariko ibintu ndashobora kwibagirwa byamfashije. Mais des moments pareils, moi je peux pas oublier. Et ça m'a aidé quoi, ça m'a. We wibuka gusa ibihe bibi gusa? Non, il y aura des bons. Oya hari n'ibyiza. Oya sindasoza. Ce sont des mauvais. Mais des bons c'est qu'on était. Ibyiza nuko twari dufatanyije kuko kuba umwe ndumva atari bibi. Twagumye muri ubwo buzima kugeza n'ubu tuvugana. Jusqu'aujourd'hui allez on nous parle. Ubu bumwe bwashyizwe mu kigeragezo mu 1990. Tariki ya mbere Ukwakira 1990 intambara yatangijwe mu majyaruguru y'igihugu.
i Kigali kure y'ahaberaga imirwano abasirikare ba leta bajagajaga amazu barasaka bata muri yombi abanyarwanda benshi. Hakozwe amaliste hashyirwaho mu mihanda za rengarenga, abaturage bahamagarirwa kwerekana abatutsi aba bafatwaga nk'abagambanyi. Twumva ko bishe ahantu runaka, dukora ibishoboka byose ngo tubavumbure, turakora ibishoboka byose ntituzi neza ko bose baboneka. Mu maso y'abategetsi abatutsi biswe ko ari abatasi bo bitaga umwanzi uri wateye igihugu FPR Inkotanyi. Abantu benshi ntibashakaga no kuvuga kuri urwo rugamba rwari rwatangijwe n'abari barahunze bari biyemeje gutaha ku mbaraga. Abasirikare b'Abafaransa n'Ababiligi bari mu Rwanda kurinda bene wabo babirengeje amaso. Ahari hatuye abakinnyi abatutsi bari bafashwe bari bashyizwe muri stade ya Kigali, ahari hameze nka kasho n'inzu yica rubozo. Nibuka ko umugore wa mugenzi wacu Gasana Brave yafashwe muri icyo gihe. Ndabyibuka nari ndi iwabo ubwo abajandarume bazaga, yamaze hafi umwaka afunzwe. Byadukozeho birumvikana kuko hari inshuti zacu byagizeho ingaruka kubera gutabwa muri yombi, ariko byari mu gihe ibikorwa bya siporo byari byarahagaritswe. Nyine byari bizwi, byaribujijwe guhurira hamwe, ariko nk'uko umupira w'amaguru ari nk'ikiyobyabwenge twabaye nk'abasazi. Mwahuraga muri batatu mukaba batanu 10, ubutegetsi bwaje kutureka, ubundi turakina. Mu gihe imvururu zari zikomeje, umuco wo kudahana wimitswe, abakinnyi b'i Kigali babarizwaga bakanitoreza kuri tapi rouge, ikibuga kitarimo ubwatsi kiri munsi ya stade ya Kigali. Aha mu myaka ine iri imbere niho hazakusanyirizwa abatutsi b'i Nyamirambo. Intambara yarakomeje mu myaka myinshi. Ivangura ryarimakajwe kugeza ubwo abantu bicirwaga mu maso ya benshi. Hashinzwe imitwe yitwara gisirikare, ubuzima burahinduka. Mu 1991 intambara iratutumba. Abanyarwanda ntibabaga bafite ubwoba bwo kuvuga ibitagenda ku butegetsi. Batijwe umurindi na perezida w'Ubufaransa François Mitterrand uzatanga ubufasha kugeza ku mwuka we wa nyuma. Habyarimana yemera andi mashyaka. Amashyaka menshi yarwanyaga ubutegetsi yari afitanye isano n'amakipe ya ruhago nk'inzira yo gukwirakwiza amatwara yayo. Le président Habyarimana, dépassé par les événements, Perezida Habyarimana byagezeho bimurenga, atanga itegeko mu ikipe y'abatarabigize umwuga yakinaga amahungu be babiri, interahamwe, abarwanira hamwe, maze batuma MRND iyobokwa na benshi. Muri icyo gihe nibwo ababambari interahamwe babaye ihuriro ry'urubyiruko rwarenze igaruriro. Abayobozi bazo babivanze n'urukundo rw'umupira. Interahamwe bari igice kinini mu baturage kiremamo abantu ubwoba n'umuco wo kudahana. Bientôt une grande partie de la population font régner la terreur en toute impunité.
Yeah, so they went out in the schools, they went out in local football youth clubs. Bagiye mu mashuri, mu makipe, bagiye buri hamwe aho urubyiruko rwahuriraga. Binjizamo benshi. Well, and then yes, they recruit them, and obviously these were people Mukuri bari abantu twari twarasangiye buri kimwe mbere yuko bajya mu mitwe yitwara gisirikare. Nari imbazi nabo banzi. Within few weeks, months, mu byumweru bike, mu mezi make, ibyari byatangiye nk'itsinda rito ry'ihuriro ry'urubyiruko ryahindutse igikoresho cy'iterabwoba no kwica. And also killings. With the way things went in this country, kubera ibintu byabaye muri iki gihugu biragoye kwizera umutekano usesuye. Completely safe. There is a time where you come across a group of people, depends on how they look or what they have. Hari ubwo uhura n'itsinda ry'abantu bitewe n'uko basa cyangwa ibyo bafite byakwibutsa bya bihe. Ibyo byiyumvo ubanza bitazamvamo. Will probably never go away. Imyaka ine y'intambara banganye na FPR Inkotanyi byakozeho cyane igice cy'amajyaruguru y'u Rwanda. Muri iki gice cyavugagamo Perezida Habyarimana, ubwicanyi bw'abatutsi bwakozwe bikabije, bukozwe na Escadron de la Mort cyangwa Réseau Zero, abasirikare b'ibanga bari baratojwe kwica. Aka ni agace karanzwe n'umutekano muke. Biranditse mu ngo nibagukubita urushyi kwitama rimwe uzatege irindi bakubiteho. Nje mbabwiye ko iyo vanjiri yahindutse muri muvoma yayo. Nibagukubita urushyi kwitama rimwe uzabatere ebyiri kurindi hanyuma biture hasi ubutazazanzamo. Kuki abo babyeyi boheje abana batabafata ngo batembe? Kuki bajafata abo bajyana nabo bose ngo batembe? Ubu mutegereje ko bazaza kudutemba koko? Iri jambo rutwitsi ryavuzwe mu 1992 ryatanze indi sura yo kwica, kurimbura. Bwari ubwa mbere mu ruhame aho umuyobozi mukuru w'ishyaka ryari ku butegetsi yakanguriye abaturage kwica. Muri Gashyantare 1993 mu misozi myiza yo mu majyaruguru niho FPR Inkotanyi yatereye igitero simusiga cyo kubohoza u Rwanda. Nyuma y'amezi make ku gitutu cy'umuryango mpuzamahanga, amasezerano y'amahoro arasinywa. Abasirikare ba FPR bongera kubona uburenganzira bwo gukandagira mu gihugu cyababyaye. Bamwe muri bo bavuye mu birindiro bajya mu mujyi wa Kigali. Aha niho abanyarwanda benshi bari baje kubakira ku mihanda, babonye n'amaso yabo ibitandukanye n'ibyo radio zababwiraga buri munsi ko atari abantu. Ariko kandi kuba abasirikare ba FPR bari rwagati mu mujyi si inkuru yanyuraga amatwi ya bose. Benshi mu bayobozi bari bagaragiye umukuru w'igihugu babifashe nk'akagambane. Binyuze mu mvugo Hutu Power, hakoreshejwe imbaraga ngo ya masezerano y'amahoro adashyirwa mu ngiro. Inzira yari gukoresha imitwe itwara gisirikare, bagatozwa, bagahabwa intwaro. Intego ari ukwica abatutsi bose n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Inzitizi kuri bo ariko yari Perezida Habyarimana wasinye amasezerano yo kugabana ubutegetsi. Nubwo umwuka w'urwango wari mubi cyane, shampiyona y'umupira w'amaguru yarakomeje bicika.
arbitre Bihoyiki muramuzi yari umusirikare Bihoyiki noneho Bihoyiki turakina dukinye asifura oruje arasifura oruje asifura oruje kwa kuna asifura oruje umuntu agatera umupira oruje poko atera umupira ate umupira Zubera agira iruhande amukomera mu maci Bihoyiki ngo goli wasifura avuga ngo goli namwira amabere yanyu kumufata ingoto abantu bakaza kukiranura ngafata ingoto Firimba arayicira iri mu kanwa Firimba arayicira nambye ayifata nambye igitego nambye uranyereka n'umuhondo urapfa naramunize ingoto igitego aracyemera ariko ni amana jone macira komeza Murangwa Baptiste Aloyizi Isa Metre Tigana n'abandi bahoze bakina bahura rimwe na rimwe bakongera gusangira ibyishimo by'ikibuga. Amateka ntibatandukanyije by'iteka. Ils évitent d'en parler. Abasha ndimugwe amima unajya gushaka iki amima nabizone hagati yizone hagati do zaguca umukuru kugira ngo yapfeke Karimu sabe tukine shakishiriza shakishiriza hano rekaniramo filime yego pira igishoti imbere kwa Murangwa hano kwa Kazanenda kwa Batista kwa Tigana umupira kwa Dore igitego cya kane yari yagitsinzwe ninde ni uriya nimero ni Mbusa Kombi biri n'utsinze igitego cya kane bikaba ibitego 4-1 cy'ikipe ya Al Hilal. Ni match nibuka cyane nge sinzi wowe icyo yibukaho. Ndayibuka ko tumaze gutsinda abantu bose barishimye ku buryo urabona harabyiye by'amashyaka nyine baravuga bati abayobozi bakuru b'igihugu baravuga bati twiyegeje ikipe ya Sport tukayitumira tukajya hamwe dushobora kuzabona nyine ukuntu dutambuka ingarurira abantu ko baduhamagaye koko n'abayobozi n'abakinnyi tujya kwirebera bakutwakira dore ya foto rero iyi foto rero yatumye mbaho kandi byose nkabikesha siporo interahamwe zaba zarakugezeho iyo zabonaga iyo foto ugira gutya bagahita bavuga bati twigendere. Uyu ni perezida Habyarimana, ni perezida wari perezida wa repubulika arimo gusuhuza rwose avuga ati ndashaka twifotoranye ifoto yanjye nawe. Iyi rero ariko ubwo yari gukijije ngewe nari nyizize kubera ko nibuka baje kutubwira ibintu ngo turirimba umugambi n'umwe w'Abanyarwanda. Interahamwe zaje kunshaka ahantu aho ngaho nabanaga nabaronje ngo nanze kuririmba umugambi n'umwe w'Abanyarwanda muri reception yo kwirebero, ahubwo bakanongera ko ngo nanze no gusuhuza perezida Habyarimana. Namushuritse koko Habyarimana kuko ushaka gusuhuza ukabyanga imbere ye bigashoboka no wenda nari kuba ntabyifuza ntabishaka ku mutima, ariko wana ari gukura izo ngufu zo kuba wakwanga kumusuhuza aje kugusuhuza. Ngira ngo umbwire uko wamenye abavandimwe bawe byabagendekeye, bande bazize jenoside, ese byagenze gute mu magambo? Muri make y'ibintu bya jenoside sinkunda kubiganira cyane, sinkunda n'umuntu ubimbwira cyane, ariko nyine nafite abavandimwe benshi, harimo muri make ko nyine mfitemo mukuru wanjye wakinaga umupira muri Mukura nitwaga nde
Rudasingwa Justin bakunda kwita Gaturira na murumuna wanjye rwose wari uzamutse bitaga Marite Tegaziga rwose ntiyakinaga hagati nkawe icyo cyakimwishaga numvaga ko ari we nzasigira nimero yanjye ko navugaga nti wait ubundi gukina muri Rayon Sport karere yanjye nzayiranga ndi kumwe na murumuna wanjye muha ikipe yose zaba arimo zagenda nyirayo nawe igihe gito mite nkuramo amayaje nyimusigire icyo kintu kitambaye byarambabaje kuko urabona 1994 karere yanjye ari hafi kurangira iyo mbitekereje cyane cyane n'umupira numva rimwe na rimwe ncitse intege kubona abantu uri gukorera ukina neza so igihugu karaba nk'ubwo urumva nk'ubu Kigali kuntu yambwiye ati abwira mugenzi we ati hafi twigendere ako kantu buri gihe iyo nkibutse numva nagaruka muri siporo ariko nanone nkongera nkumva nk'ubu nakubeshye nk'umuntu watuye ntangira kongera gusubira muri siporo ni wowe kuko hari igihe namaze imyaka nk'irindwi ntakuza n'umupira w'ikirenge cyaje kunshimisha rero nanone bituma umupira nzawukunda hari umwana afite witwa Nixon umwana wawe tumaze ko imyaka tutabonana mu mico isize aza kunsura noneho umwana wanjye ngo nimba ngo afite imyaka 2 gutyo cyangwa 3 bari kwica nyina bafashe nyina nyine bamutaye mu cyo bamwishe ndi mugabo umwana ijambo yibuka yarambwiye ati numvise bavuga ngo nimwica umwana batigana niko umwana yakubwiye ati mu bintu yumva ishusho akantu mubwe kandi yari ngo ntabwo yari afite ariko kubera yumvaga ikintu cy'ubwoba cyumva ngo bavuga ngo nimwica umwana batigana kandi koko akaba umuhungu witwa Kamarade hano Matyazo wabaga muri iyo quartier yarambwiye ngo tumaze kwica Micheline ariko umuhungu wawe ntacyo tumutwaye mubitana numva nibyo koko ibyo umwana ambwiye nibyo Micheline usko iyo nkuru ndayibutse hano mwari mufitanye umwana kweli n'ubu ni umugabo yitwa Nixon taseswa Yves umwana yarokotse kubera ko yari umwana watigana ikintu cyo kirashimisha kandi ubwo no kubera yashusho wabuze uvuga y'umupira twe twakinira Hilal muri Sudani nta kindi numva siporo ikintu noneho mbere yo gutanga umupira banza umuntu wabagize nibwo bigorana turakina birashoboka sibyo on joue hop c'est possible. icyo ejo mu gihugu cy'u Rwanda bazatangira kwibuka Jenoside yakorewe abatutsi. hari undi ubizi ukundi cyangwa wamwunganira? Jenoside yakorewe abatutsi 1994. Ninde wabuze impamvu ibyo byabaye? Witwa nde? Kuba Abafaransa baraje noneho mwiseka reka vuge. Abafaransa baraza noneho ni kubana bose b'Amerika baravuga ko bashaka ko noneho
uzi kuvuga urundi rurimi wabivuga mu rundi rurimi bivuga mu cyongereza you can speak in English, that's fine. All the English came to attack the whole of Africa, so Belgium came to attack Rwanda, and that's how they started the genocide. And us, yeah. That's fine. Harundi ufite yindi ubundi burya bizi. Jenoside yabaye kubera amakimbirane y'amoko n'abahutu, abatutsi, abatwa. Barakimbiranye hanyuma bituma hava mu jenoside. Bateza intambara mu gihugu. Le ministre de la Défense a la profonde douleur d'annoncer. Minisitiri w'ingabo abajwe no kumenyesha abanyarwanda urupfu rutunguranye rw'umukuru w'igihugu nyakubahwa General Major Juvenal Habyarimana. Indege yari mukuye i Dar es Salaam yarashwe n'abantu bataramenyekana mu buryo butaramenyekana. Minisitiri arasaba abaturage kuguma iwabo hategerejwe andi mabwiriza mashya. En attendant de nouvelles directives. RTLM radio yigenga ivugira i Kigali ku 106 na 94. Ni ngombwa rero yuko turwanira uru Rwanda ari umwana kuva ku mwana ushobora kugenda, ushobora kuvuga, kugeza ku musaza ushobora kubona, ushobora kwitwaza akabando akaba yavuga ati inyenzi hisahana ibonye. Abasore abagabo bafite imbaraga mwifate mapfubyi, mukora imyitozo, mwirukanka mu gitondo, mwirukanka nimugoroba, mwishyushye, kuko mu minsi mike muri hafi guhabwa ibikoresho bakajya kubohoza u Rwanda rw'ababyaye. Ahubwo no gufata amahiri, ibibando, amashoka, tukirukanka tukabasanga, tukababuza gukomeza kutwangiriza igihugu. N'ubutwari bwinshi cyane nibwo butwari buranga abanyarwanda, buranga umunyarwanda. Burya umuntu w'intwari nyine abantu baramwubaha bakamutinyira yuko ari intwari. tubyumva nk'amateka ariko wibutse nk'umwuka wari uraha muri icyo gihe byari biteye ubwoba. Abimvaga nk'abatutsi bari bafite ubwoba burenze, abimvaga nk'abahutu nabo bari bafite umujinya w'umuranduranzuzi. Iyo bivuga ubu umva ari amateka yahise byoroshye, byari biteye ubwoba. Byari biteye ubwoba kubona abantu baza n'imihoro, grenade, barakaye nta mikino, bavuga ko bari kwica umwanzi. Abanzi bari abatutsi. Ubwo iyo wabaga uri umututsi wabaga uri uwo gupfa, nta no kujya impaka, nta byo kuvuga ngo kuki nge ngo ntuyaha oya ntibyashobokaga. Yewe no kuri radiyo barabivugaga ngo mubafate mu bice kuri radiyo. Byari byoroshye kubwira umuturage utigenda umwice usahura ibye, cyane ko abasirikare babyemeraga, na radiyo ko barakwicaga. Surtout s'il y a les militaires qui sont d'accord, la radio est d'accord, ils vont te tuer. Et toi, tu vas te cacher où? Hose hari rengarenga, wanyuraga ku nzu enye cyangwa eshanu hari za rengarenga, waca hehe se ubwo? Nta wari uzi aho guca, nta wari uhazi, wari uwo gupfa. Benshi bari barapfuye bahagaze. Quand je les voyais descendre de là, toujours on mettait babona bamanuka hariya. Twari dufite umukozi turamubwira ngo ahagarara aha, ngo nababona baje n'imbunda n'imihoro ahita turya kara. Bari babizi neza ko aha haba abakinnyi ba Rayon Sport babagamo. Twamarikaga imyenda ya Rayon Sport kugira ngo bwire kabiri idutabare. Twari abakinnyi, bamwe muri bo bari abafana ba Rayon Sport, barazaga ngo ni abakinnyi. Harahindutse.
Voilà, c'est ici qu'on sautait. aha niho twasimbukiye tugwa inyuma. C'est ici qu'on sautait et on tombait de derrière. Chaque fois qu'on les voyait. Buri gihe uko twababonaga twasimbukiraga tugahita tugwa inyuma. Directement. C'était tout le temps. C'était au moins des mois. Ibi byabaga kenshi byamaze nk'amezi abiri bimeze bityo, amezi abiri gutyo kandi buri munsi. On se sentait en sécurité quand il faisait la nuit. Twiyumvaga mu mutuzo nijoro, iyo bwiraga waravugaga uti nubwo nakwikinga aha ntawambona, bwacya ibintu bigacika. Catastrophe. La guerre recommence. C'était toujours comme ça. Mais on avait un ami, on avait un joueur qu'on jouait ensemble, Longin. Ubwo intambara iratangira, byahoraga gutyo. Twari dufite inshuti, umukinnyi twakinanaga witwaga Longe, we yari umuhutu, twe twari abatutsi, we ntiyahigwaga nkatwe. We yavugaga ko agiye kuturinda, yarambwiye ngo uzakwica azabanza nyice, akwice nyuma. Twumvise isasaha inyuma, twahise twibwira uwo barashe. Kuko bishe umwe kuri umwe, kugeza ubwo bari bageze kuri buri umwe aha. Hafi ya bose barabishe. Bamwe babashyira mu byobo. Hari umuhungu hano bajugunye mu cyobo cyareshyaga na metero 10. Sinzi ukuntu yashoboye kuzamuka, barongera bamusubizamo kugeza ubwo navugaga ngo mana ubanza ari jye usigaye, ni jye usigaye gupfa, bose bapfuye ni jye usigaye. Jusqu'à ce qu'on disait mon Dieu, il n'y a que moi qui reste. Il n'y a que moi qui reste pour mourir. Ça reste que moi. Tout le monde est fini, il n'y a que moi qui reste. Família zose zari zihatuye barazishe barapfuye. Muze twishime nshuti inkotanyi zashize, muze twishime nshuti yewe Imana ntirenganya koko bariya bagizi ba nabi babyihebe byanze bikunze bizashira. Abanyakuruzi n'abakinnyi b'umupira, abo rero ni abakinnyi ba Kiyovu umuntu ashobora kubona muri uyu mujyi wa Kigali. Naho ku ruhande rwa Rayon Sports hari Tigana, Kazanenda, Rongine, Odeyi, Abiti, Akareva. Uyu munsi bamwe mu bahoze ari abakinnyi hamwe n'abana mu ishuri ry'umupira w'amaguru bagiye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali kwibuka bari abakinnyi bishwe. Muri abo harimo n'abari abahutu nka Ronje, umukinnyi warwanye ku buzima bwa Murangwa na Rutingingwa aho babanaga. Ronje waje gufatwa nk'umugambanyi yishwe mu minsi ya nyuma ya Jenoside. Hari amashusho yakunze kugaragara yerekana aba basirikare bagendera gukurayo abazungu bari bahari, hanyuma abantu bari bahasigaye baza kwicwa. Muri ayo mafoto hagaragaramo uwo murumuna wanjye yanganaga n'uyu nguyu. Aha birabereka ukuntu amahanga yadutereranye muri kiriya gihe, ari byo bituma tugomba kumva ko bya bindi barimo batubwira mu kanya ko ibisubizo tugomba kubyishakamo, nta kwizera amahanga cyane kuko ibintu byakomeye barakwibagirwa bakagusiga bakareba bene wabo gusa, sibyo? Les Français là, ils n'arrêtaient pas, ils n'arrêtaient pas les miliciens, ils ne les empêchaient même pas d'aller tuer, parce que tu vois bien qu'il y a des miliciens tout ça là, tout ça c'est des miliciens. Abafaransa hariya ntibahagaritse interahamwe, ntibabujije kwica. Bariya bose ubona ni interahamwe bashakaga kujya kwica, ariko ntibababujije. Nibo bishe hafi abatutsi bose, nibo babishe.
Tu comprends? bishe n'abakinnyi n'abari abahanga. Même des meilleurs. Même des meilleurs, on ne regardait pas que tu es meilleur. C'est pour ça qu'il n'y a plus de bons joueurs. n'abari abahanga ntibarebaga ko uri umuhanga muzabimenya nimukura ko byari ubugome burenze hari n'abakinnyi bari mu nterahamwe nawe wari interahamwe? oya njye sinari interahamwe njye nari uwagombaga gupfa ariko nagize amahirwe. Mais j'ai eu la chance. It's 19 years since the genocide took place. There's an incredible thing. Imyaka 19 irashize habaye jenoside yakorewe abatutsi. Habaye ibindi bintu byinshi biteye ubwoba. Igihugu cyarongeye kiriyubaka. Ariko iyo uje hano ibihe nk'ibi ubona ko abarokotse bakirwana baracyababara haracyari byinshi byo gukora. Wenda nyuma y'imyaka 19 iyo tuje hano wumva ari nk'ejo. You live it all over again. Every time I moved around, I just to iyo ndebye ibinkikije ubu ngerageza kwibuka uko byari bimeze kiriya gihe for each and everyone who was here, but kubari hariya by'umwihariko murumuna wanjye wari ufite imyaka 8. My little brother who was 8 years old back then. He's the only child niwe mwana mu muryango wacu tutagira ifoto y'urwibutso. Any photo, any souvenir. The only ishusho ye dufite ubu ni amashusho yafashwe hano muri jenoside which was taken here during the genocide. Iki kigo ni cyafite ubumuga hashize iminsi 3 ari mirambo. Hari inkomere nyinshi, hari abantu 300 b'ingeri zose, abagore, abana, abasaza n'abakecuru. Tumaze icyumweru turaswa. Mwadutabaye. Njye bantwikiye inzu. Ni abasirikare, abajepe n'interahamwe bafite za grenade nyinshi.
mugende murebe uko inyubako zimeze. Abateye ibisasu bafite imbunda, dufite inkomere hariya, abana n'abasaza. We have no idea what did it happen to my little brother. Nobody knew him. Ntituzi icyabaye kuri murumuna wacu. Nta muntu wari umuzi hano, uko yishwe ntitubizi. Kuri njye kuba hano bituma nibuka, nkibaza n'ibibazo tukibaza na nyuma y'imyaka 19. We've had for the last 19 years. Muri Gicurasi 1994 mu gihe bagenzi be ntacyo bagishoboye ngo bamurinde, Murangwa yahungiye kumwe mu bayobozi ba Rayon Sport. Murangwa n'ubu ntaramenya impamvu Zuzu yemeye kumuhisha. Uyu ariko yifuje guhisha uyu wari umunyezamu we ngo azamubere nk'umurage. Nyuma y'uko ino filime imaze gukorwa, Zuzu yahamwe n'icyaha cyo kuyobora interahamwe, afungiye muri gereza ya Kimironko, aho urukiko gacaca rwamukatiye igifungo cya burundu. Murangwa yamusuye ari kumwe n'umwe mu bayobozi ba Rayon Sport, niwe warokotse. Dear brothers, I would like to let you know that abavandimwe, ndabamenyesha ko mbere y'uko mburana ntatanga ikiganiro cyangwa kugaragara muri filime. Mfashe uyu mwanya menyesha umuvandimwe Murangwa ko Imana yonyine ari ikiza ubuzima bw'abantu. Ntiwibagirwe kubaha amategeko y'Imana. Amahoro azakumanukiraho nk'imvura. Umbabarire kuba ntumye utakaza igihe cyawe, ariko nifuza kongera kukubona mu buzima bwo kuri iyi si bitakunda mu ijuru. Imana iguha amahoro n'umugisha wowe n'umuryango wawe. Umuvandimwe wawe Jean Marie Vianney Mudahinyuka, uzwi nka Zuzu. Ntekereza ko narwo rundi ruhande umuntu yakwibazaho akabona ko adashaka gutanga uko kuri kugira ngo abana tubyara bazakwigireho na roho yibohoke, kuko niba yemera Imana nta mpamvu atavugisha ukuri. Zuzu yari special kubera ko Zuzu ni umuntu twese tuziranye nawe ari we warige twabanye muri Rayon Sport nk'intore za Rayon Sport, tuzi ko ari umuryango udashobora no kuvangura, udashobora no kwinjiramo abantu nk'abariya bigaragaje nk'intaramwe nyuma, ariko ni nk'u Rwanda nyine. Rayon Sport nayo irimo abanyarwanda, irimo abarokotse jenoside, abayikoze, abafunze, n'abariya badashaka none no gutanga kugira uruhare mu kongera kubaka u Rwanda rw'abanyarwanda bose. Bingora no kubyumva agiye ku giti cyanjye. Ni ibintu byabaye mu gihe kirekire, iminsi 100 batuna muri 10, iminsi 100 bica impinja, bica abarwayi, bica abagore, bica inshuti, hari n'abisha abana babo. Ibyo byose ni ibintu ntekereza ko umuntu aba yemera kugira ngo agire ingufu zo kubikora, kubishyira mu bikorwa. Buretse gato zamuguje ku bantu bari Arusha, ari bo bitwa ko bari abayobozi bari ku mutwe w'iyi operation, ari bo bateguye. Kugeza uyu munsi nta n'umwe wari wagira ubushake bwo kuvuga nibura icyo yabazire, kandi reka kuvuga ibyo yakoze. Avuye ati ngewe ibintu nuko nguko nabibonye, nari umuyobozi byaba erega baranangiye bose. Erega nicyo nakubwiye, kuko ntabwo byoroshye kugira ngo iyo ukoze biriya bintu hari igice cy'ubumuntu cyahatakarira. Kuvuga rero ngo afite ubushake, afite nka susi yo kuvugisha ukuri.
ntabwo ari ikibazo kuri we kuko yumva yarakoze inshingano ze. Niyo mpamvu nakubwiye ngo inshingano ze zo kugera ahantu ukora jenoside ukayikora nk'umurimo igihe kinini, iminsi 100, ni ukuvuga ngo urabikora ubyemera, ubishaka, ubifitemo n'umurava. Uyu munsi rero ntabwo wahindukira wa mutwe winjiyemo ubwo burozi ngo ubyaze umusaruro wo kuvuga ngo noneho ngiye gusobanura ko ibyo ngewe nemeraga kandi nakoze insobanura icyabinteye, kuko nticyanasobanuka. Nta mpamvu nimwe wabona hituma ugomba kwica abantu yo ntayo. Siporo rero yacu ya football twakundaga na Rayon Sport twakundaga, twakuriyemo n'ubu dukunda, nayo yaciwemo n'icyo kintu kidasobanutse. Muri roho yanjye sinumva ko ngifite n'ingufu zo kuba nakomeza nkunda siporo cyane nkuko nayikundaga, ko yamvuraga ibintu byinshi, yandindaga ibintu byinshi, ariko nasanze itaragize akamaro nk'ako nayitekerezagaho. Yenda abakiri bato bazayubaka mu buryo bubakamo n'umuntu muzima. kuhiga amahanga yewe nanjye nze nkurate yewe Rwanda urabikwiye Rwanda were kuhiga amahanga ye nanjye nze nkurate yewe Rwanda uteye neza Rwanda yacu kandi uteye ubwuzu uteye neza Rwanda ndakuririmba Rwanda we rekuhiga amahanga nyamara we nanjye nze nkurate yewe Rwanda urabikwiye Rwanda nziza nkingi mwituhe yewe Rwanda nziza Rwanda ngo byiduhetse yewe nzahora nkuririmba Rwanda we rekuhiga amahanga nyamara we nanjye nze nkurate yewe Rwanda urabikwiye Rwanda nziza ufite yamata bateza intare zo mu kibuga intore z'urukundo abakinnyi b'umupira urugero rw'abatoya mbe ngabo zineza abatunejereje abatumye twishima muragahorana Imana reka tubavuge ibigwi abataramiye u Rwanda bakandika amateka ahuza abanyarwanda uwabavuga imyato uwabarata mwese yakwiriza umunsi ndetse yarikesha abo mu mizi yaho abakinnyi ba kera kwa nkubito y'imanzi amaregura y'Inyanza n'abarumuna banyu Nyamasheke na Shangi Ibihogo n'Amagaju Asitrida na Kansi